Umusoro ni inkunga ikomeye cyane abaturage batera leta kugira ngo leta ifashe ibirego by'ahazaza. Birasaba ko ibikorwa remezo leta yabanje gushyiraho ubibyaza umusaruro, hanyuma leta mu gihe uzaba watangiye kuyifasha uzaba umeze nk'umuntu utari guhomba. Ese ni iki? Dore amakosa ukora aguheza mu bukene. Ujya wibaza impamvu ubona amafaranga ugahora uri mu bukene, wifuza kubona andi menshi kurusha ayo wari ufite uyu munsi. Dore impamvu nyamukuru ituma amafaranga guca mu myanya ye, kudaha agaciro utuntu duto duto duhora mu buzima bwawe bwa buri munsi bifite ikintu bibangamira ku iterambere ryawe. Ufate urugero, ufite akazi ukajya buri gitondo, wowe uhita ubona ko ubwo ubonye akazi ikintu cy'ibanze uzakenera ari amafaranga y'urugendo kurya saa sita, wenda ukabara n'itumatumanaho. Ariko wibuke yuko ukibyuka wabanje kujya mu bwiherero, urangije kujya mu bwiherero usunika amazi ufashe, hanyuma ayo ni amafaranga agiye. Wakoresheje urupapuro rw'isuku, ayo ni amafaranga. Wakoze isuku bwawe, ukoresha umuti w'amenyo, ukoresha amazi woga mu maso, ukoresha sime, no mu gitondo wabyutse mu mashuka kandi wari uryamye kuri matera n'igitanda. Ayo yose ni amafaranga kandi yose ugomba kubarira buri munsi. Ni amafaranga wakoreshaga kugira ngo witegure kujya mu kazi. Wariye umugati mu gitondo, wanyweye icyayi, biriya byose birimo n'ariya amazi umukozi yagufashe guhanagura inkweto no gutera ipasi wagukinguriye mu gitondo ugiye ku kazi, amayinite wakoresheje uhamagara ubaza bose niba ari bukandagira muri ofisi, byose ayo ni amafaranga ukoresha kugira ngo akazi kawe kagende neza. Hanyuma nimugoroba utashye, ucana umuriro buri munsi kugira ngo ucomeke televiziyo, ugure bando za interineti kugira ngo ujye kuri Instagram kugira ngo uruhuke, witere umubavu mwiza kugira ngo nugera ku kazi ube uhumura neza. Ibyo byose bibare mu mafaranga y'igishoro, kubera yuko uzakenera uko byagenda kose mu gihe cy'ukwezi. Ibyo byose uzabikenera. Bibaye byiza wareba ko uzajya wandika ibi bintu mu igenamigambi ryawe. Icyo bigufasha, bigufasha kumenya uko upanga ubukungu bwawe, hanyuma hakabona kuzamo kwizigama ku buryo bwumvikana. Impamvu izatuma uhora mu bukene yindi, urakora cyane pe kandi ukoresha imbaraga nyinshi, ariko ntabwo ujya wibuka kwihemba. Kwihemba ntabwo ari ukwihemba ubusa, ni ukwihemba bwa mbere, kwishyura bwa mbere. Pay yourself first bivuga kwibikira amafaranga runaka, amafaranga yaba make cyangwa menshi, ariko ibyo ngibyo ukabikora mbere yuko ugira ibindi bintu byose ukora ukoresha amafaranga, wayavana mu mushahara wawe cyangwa mu bucuruzi bwawe. Ndabisobanura neza, niba warashoye mu isoko amafaranga 1000 cyangwa ukarangura inyanya bikajyana nimugoroba, inyanya wacuruje ukazivanamo 1500 mu buryo bwumvikana nk'aho wungutse 500, ariko wibaze gutya harimo kwibeshya cyane, kubera yuko ya 500 uhita inyungu harimo amafaranga yo kugura umwanya wamaze ku isoko, ayo ntabwo uri kuyabara ku ruhande kandi washyize mu nyungu. Ubwa mbere ugomba kwiyishyura uwo mwanya wamaze. Umwanya wawe uzawishyura bitewe n'uko uwuha agaciro, agaciro nako uzakabara bitewe n'umusaruro byaza umwanya. Hari amafaranga waririye cyangwa ntiwariye, ariko agombaga kurya mu gihe wari uri muri ako kazi, ubwo nayo agomba kujya ku ruhande. Hari amafaranga y'impanuka ugomba guteganya ko buri gikorwa cyose cy'ishoramari, abacuruzi barabizi cyane, hari amafaranga yitwa ay'impanuka agomba kujya ku ruhande. Hakaba n'andi mafaranga wagombaga gutanga cyangwa se uri butange ku musoro, n'ibindi byinshi byinshi cyane bitandukanye. Muri ibi ngibi wowe gusigaranya ngahe? Wowe se urahagana hehe ko ntigeze numva wihemba? Nta gaciro wibariye kandi wowe niwe byose byakomotseho. Icyo abahanga bavuga cyagufasha cyane kuva muri ubu bukene uhoramo buri munsi ni ukubanza ukwihemba bwa mbere. Ubyumve neza, ntabwo ari ukwihemba gusa, ahubwo ni ukwihemba bwa mbere. Pay yourself first. Ubushakashatsi bwakozwe n'itsinda ry'abantu mu bushakashatsi, ni itsinda ry'abantu 20 baturutse imihanda yose mu bya ekonomi bahugutse cyane mu bijyanye n'imari n'ubukungu, bemeje ko 73% by'abanyamishahara bahembwa neza. Abantu yakwita ko bahembwa neza bashobora kumara imyaka 5 badafite ubwizigame bw'amadolari 1000 y'abanyamerika, nka miliyoni 1 y'amanyarwanda cyangwa se hafi aho ngaho bitewe n'ivunjisha. Kuvuga yuko umuntu yaba ahembwa neza, ubundi akenshi biba bivuze umushahara wabasha guhaza ibyifuzo byawe ndetse n'iby'urugo mu minsi 30. Ubundi bushakashatsi nk'ubu ngubu bwagaragaje yuko abantu bafite ubushobozi bwo kubona 16,000 by'amadolari mu gihe cy'umwaka wose, ubwo ni hafi miliyoni 16 ubaze mu Banyarwanda ari bake, 50% ntabwo bashobora kugira miliyoni 4 z'amafaranga y'ubwizigame ubaze mu Banyarwanda mu gihe cy'imyaka hagati y'umwe n'ibiri. Ibi ngibi bivuze iki? Bivuze yuko kwizigamira ari ibintu bigoye, kandi bigoye abantu benshi cyane, birenga 150%
abantu bakora ku mafaranga buri munsi, cyane cyane abakora ubucuruzi cyane ku buryo bakira amafaranga buri munsi mu biganza byabo, aba nabo ntago burya bizigamira. Ubushakashatsi bugaragaza yuko aribo bantu batizigamira ku ijanisha riri hejuru. Igitandukanye n'abandi ni uko bo usanga bafite amafaranga menshi kuri za konti cyangwa se mu mazu yabo, niba ari make bayabika mu mazu, ariko mu by'ukuri ntabwo ari amafaranga ari muri konti uko yaba angana kose, ntabwo ari amafaranga y'ubwizigame. Ku bantu b'abacuruzi usanga ari byo bakunda kugira amafaranga menshi kuri za konti zabo, ariko ntibayita ubwizigame, kubera yuko usanga isaha n'isaha ariya amafaranga ashobora guhita yongera akayashora mu bucuruzi, akongera akunguka, akongera akayabika kuri banki, gutyo akongera akayajyana mu bucuruzi. Ibyo si ubwizigame. Ubushakashatsi bugaragaza yuko abantu bakora ku mafaranga hafi ya buri munsi bayakorakorakora kubera ubucuruzi, nabo kwizigama ushanga ari ingorabahizi. Ubwo tukiri aha, bivuze ko kwizigamira kugira ngo umuntu azahindure ubuzima ni ikibazo kigoye kandi kigoye buri wese. Nyamara abahanga mu igenamigambi no mu bukungu, kwizigama nicyo kintu cya mbere cy'ibanze muri byinshi bagira inama abantu bashaka guhindura ubuzima. Nubwo bigoye, nicyo cyonyine cyizewe kurusha ibindi byose bagirwamo inama. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo Global Banking Rates gikora ubushakashatsi ku bijyanye n'ubukungu, amafaranga n'imirimo ibyara inyungu, kikanatanga inama, cyagaragaje yuko uburyo bwo kwizigama kugira ngo uzagire amafaranga mu myaka iri imbere ari ibintu bigoye cyane. Nyamara kandi bakagaragaza yuko aribwo buryo abajyanama bakunda kugiramo inama abantu mu bijyanye n'ubukungu. Ariko kuvuga ko kwizigama bigoye hanyuma ukagarukira ahangaha nabwo ntibihagije. Ahubwo iki kigo cyatanze impamvu zigera kuri 23 zigaragaza impamvu umuntu mu ntoki za yawe cyangwa kuri konti yawe hahora hanyura amafaranga wakwita ko afatika, umushahara mwiza cyangwa amafaranga wabonye meza agufasha, ariko bikarangira umaze imyaka myinshi mu buzima bwawe butarahindutse, ndetse ahubwo ushobora kwibarira mu bakene. Izi mpamvu nubwo tuzaza kuzirondora zose, icyo zisobanura mu buryo duhora mu bukene kandi dukora amafaranga, zinasobanura impamvu igihe twashyizeho yuko tuzatwarangije guhindura ubuzima bwacu twavuye mu cyiciro kimwe twagiye mu kindi, icyo gihe kigera nta kintu twari twahindukaho. Byose ni ibintu biri mu byo dukora bya buri kanya, twisanga ariko byagenze. Reka rero tuvuge kuri izi mpamvu, tuvuge impamvu 10 gusa. Icya mbere, mu buzima bwawe kenshi mu bijyanye no gukora amafaranga ukeka kuri umuntu w'imbaraga nkeya, kandi yuko wowe ujeje ubundi mu bintu byo gukora amafaranga n'ubucuruzi cyangwa kwihangira imirimo cyangwa umushahara atari wowe gitangaza ugiye guca ku bandi wasanze mu kazi ukagenda ukaba umuherwe kubera ko n'abandi byabananiye, wumva ko atari wowe kamara ugiye gukora iby'abandi bananiwe byo kwizigama ukazagenda ukagira amafaranga. Ubundi uko no gutsindwa kwa mbere kwahereye mu bitekerezo. Ntabwo uzigera na rimwe ugira ibitekerezo byo kuba umuntu w'umukire ukaze mu gihe wumva yuko atari umuntu w'igitangaza uje gukora iby'abandi bananiwe. Mu mutima wawe hari abandi nasanze muri aka kazi ntibarakira, hari abandi nasanze muri ubucuruzi baracyameze uko batangiye, nanjye ngiye kubijyamo, ariko byo gushaka amaramuko gukira byo ntabwo ari ibintu nashakira ahangaha. Mu bitekerezo byawe wumva gukira bizava ahandi. Itsinzi zose zitangira mu kumva yuko watsinda no kumva ufitemo imbaraga zo gushakisha intsinzi no kuyibona. Mu kazi kose ugiyemo nawe ugasanzemo bose, birashoboka ko ari wowe wavamo wenyine cyangwa se abandi batekereza nkawe ugakira, ariko bidasabye yuko ubonamo amafaranga menshi. Igisabwa ni ukwiga uburyo ki amafaranga ubonamo aho ngaho wayatwara mu buryo butandukanye n'ubw'abandi bayatwara. Icya kabiri, ukunda gusuzugura kenshi cyangwa se ntabwo uha agaciro ibikorwa binini bigukorerwa kubera ko atari wowe babishoyemo amafaranga. Ahangaha sinzi niba tubyumva kimwe, ariko hari ibikorwa binini mu buzima bwacu bitwara amafaranga akayabo, amafaranga atavuye mu mifuka yacu. Amwe mu mafaranga y'ibanze yakwitwa nk'igishoro cyadutanzweho kandi tugomba guheraho, ubundi abahanga bavuga ko ari amafaranga yatanzwe na leta. Amafaranga ava muri leta akatugenda mu buryo butandukanye, urugero nk'amafaranga za leta zishyura mu mashuri, amasomo y'abenegihugu. Leta igakoresha amafaranga menshi kugira yubake ibikorwa remezo, ayo ikoresha mu kubungabunga umutungo wagufasha uri aho hafi, amafaranga ishora mu bikorwa by'itumatumanaho, amafaranga leta igura interineti, amafaranga leta ikoresha ikwegereza amashanyarazi, ndetse n'andi mafaranga menshi ikoresha mu kugira ibintu byose bikorohe. Iki ni igishoro cy'akataraboneka ku muntu wese uri mu gihugu gifite leta ishobora gukora ibi ngibi ku baturage. Tukiri aha ngaha wahita wibaza abantu bose benda kunganya amahirwe, kubera yuko niba ari abantu bari mu mujyi umwe bashobora kugira amashanyarazi ku buryo bumeze kimwe, imihanda ku buryo bumeze kimwe, interineti ku buryo bumeze kimwe,
ibikorwa remezo byose ku buryo bumeze kimwe n'ibindi, ariko hari umuhanga ubona ibi ngibi nk'igishoro cy'ibanze agatangira kubibyaza umusaruro. Ubushakashatsi bwakozwe na Banking Rates bugaragaza yuko ishoramari ryakozwe neza muri rusange rikorewe abantu benshi, amafaranga y'umurengera atavuye mu mifuka yacu. Urugero nk'aya mafaranga Leta ishobora gutanga ku ishuri kugira abantu bige utakagombye kubifata nk'ibikorwa rusange, ahubwo wowe wumva yuko wowe ku giti cyawe harimo umugabane wawe. Noneho uwo mugabane wawe noneho kuko Leta iba yakubaza ijya gutanga ariya mafaranga, ukamera nk'aho ariho uhereyeho ukongera handi make ugatangira kuyabyaza umusaruro. Birashoboka yuko ariya mafaranga Leta itanga ku bwinshi ku bikorwa rusange umuntu umwe ku giti cye ashobora kubibyaza umusaruro agahindura ubuzima. Ibyiza byo kubara aya mafaranga rero ni uko n'ubundi Leta yarangije kubigukorera izakomeza ibikore, ariko ibyo izakoresha ubutaha ni amafaranga wawe izakuvanaho cyangwa se izabikorera abandi ariko ubigizemo uruhare. Ni ukuvuga iki rero? Ni nk'aho umaze kujyamo Leta ideni kubera ko nibatangira gukora ibindi bikorwa remezo uko byagenda kose ugomba kubigiramo uruhare. Hari amafaranga azakuvaho noneho agatangira gukorera abandi bazaza nyuma yawe. Niba ibikorwa remezo byatanzweho amafaranga menshi na Leta utarabyaje umusaruro uko byagenda kose Leta izakomeza akazi kayo. Ariko igitangaje uzameze nk'aho urimo ideni udashaka kwishyura kandi wongera utanga amafaranga ku buryo budashidikanywaho Leta yakoreshe mu gukora ibindi bikorwa remezo bizakora nyuma yawe. Ni nk'aho amafaranga y'umurengera Leta yatanze utabyaje umusaruro, ahubwo Leta yabigendeyeho ikwaka andi mafaranga kugira ijye gufara mu bindi bikorwa binyuranyuranye by'ahazaza h'abandi. Biragoye cyane ko ari umunyagihugu utahora n'ikintu cyitwa umusoro. Umusoro ni inkunga ikomeye cyane abaturage batera Leta kugira Leta ifashe biragana by'ahazaza. Uko umukoresha aba yabipanze umushahara wawe, ababizi neza ko nta kintu cyo kwibeshya na kimwe cyo kwibeshya kirimo ko amafaranga aguhaye nta kintu yakumara igihe cyose wakubeshya n'akanura kamwe ukuntu batabaze ku mushahara agomba kuguha. Kuba uhembwa make cyangwa uhembwa menshi, umushahara muto cyangwa munini, uko byagenda kose umushahara wawe ugabanyije muri biriya bintu. Umukoresha yakugeneye umushahara akurikije ibintu by'ingenzi n'ukuntu isoko rimeze. Ni ukuvuga amafaranga ugomba gusagura ari make cyane. Nyamara hari ingero z'abantu barunaka ndetse ko bashobora kuba bakeya bakubwira ko bakoresheje imishahara yabo ubuzima bwabo bugahinduka burundu, bakakubwira yuko bakoresheje umushahara wabo ukababera itangiriro ry'igishoro no gushora imari ndetse bikabagira abaherwe. Ni bakeya yego, ariko ntibabura. Buti rero babigenza gute? Ni ya nama ya gatatu, nyuma yuko boss akwishyuye umushahara wawe, emere yuko boss abizi neza yuko umushahara uguhaye kugira ngo udapfa, ariko nta cyahinduka kugira ubuzima bwawe bugomba kubaho. Noneho rero igisabwa ukamera nk'uyibabaza. Ya principe ya pay yourself first, ihembe bwa mbere. Impamvu rero ugomba kwihemba bwa mbere kandi bikakugora cyane ari nayo mpamvu kwizigama ari ikintu kigoye, nuko mu mushahara boss yagennye ntabwo agennye yuko ufite inshuti ugomba gusangira nazo. Izo ni ngombwa kandi akenshi uzahora nabyo kandi uhora nabyo niba ukoreye amafaranga. Boss ntabwo yigeze abara yuko ufite umuryango uri ku ruhande ugomba kukubaza amaramuko. Ntabwo boss yigeze ateganya yuko ufite murumuna wawe, ntiyateganyije yuko kuwa gatanu ushobora kujya kubyina cyangwa kunywa agacupa. Mu mushahara boss yaguhaye ntabwo harimo amafaranga ya bonoma yo kugura ikarita cyangwa guhamagara cyangwa se bonoma ya televiziyo. Nta nubwo harimo amafaranga yo guhemba umuzamu cyangwa se n'ibindi bikorwa biri aho ngaho wakwitekerereza. Nyamara ni ngombwa mu buzima bwawe. Niyo mpamvu ujya kubona ukuntu amafaranga wakoresha aguhaye cyangwa se winjije mu bucuruzi akunyuze mu mwanya w'intoki ejo urayabuze. Ni mpamvu yuko utabaza ibintu bito bito by'ingenzi mu buzima bwawe, kandi wenda ibyo bintu byari ngombwa. Tugiye ku mpamvu ya kane ituma udashobora kuba umukire. Ese iyo mpamvu ni iyihe? Iri ryo ni isomo ry'ubuzima. Ntabwo ujya utandukanya kumenya neza ibyo ukeneye n'ibyo ukena n'ibyo ushaka. Needs and wants. Nkeneye iki? Noneho ngewe ndashaka iki? Aya ni amagambo abiri mu Cyongereza atandukanye. Ibyo nkeneye needs, ariko ibyo nshaka byo ni wants. Ibi bintu biratandukanye cyane pe, bifite ikintu bivuze mu bijyanye no kwiteza imbere n'ishoramari yewe. Ibyo nshaka ari byo wants. Ni ibintu biri mu bushake bwawe kuko waguha amafaranga uwo ari wese wahita wihuta ukajya kubigura ku buryo ariko utabibonye umuzima ubuzima bwakomeza. Aha ngaha twatanga urugero. Nanjye wampa amafaranga uyu munsi nahita ngura imodoka Lamborghini ndayikunda cyane. Wampa amafaranga nahita nubaka inzu ahantu kuri plage ku mucanga nziza. Izo ni wants, ibyo nshaka. Ariko ibi ntabibonye nta kintu naba. Mu gihe ibyo nkeneye byo ibyitwa needs, ni ibintu by'ibanze ubuzima bwawe buba bukeneye kugira ngo nutanabibona ubuzima bwawe butakomeza. Ni ukurya,
kuryama ni ukunywa ni ugusinzira ni ukuva ahantu hamwe ukajya ahandi mubashije kwishyura cyangwa se ukabona uko wishyura iyo utaramenya rero gutandukanya ibyo ushaka n'ibyo ukeneye ubona amafaranga rero wavunikiye ku buryo bukomeye cyane ariko wajya kubona ukabona wayakoresheje ibyo ushaka rimwe na rimwe ibyo ukeneye bikaburiramo niba utaratandukanya ibi ngibi ntabwo gukira kwawe biri hafi aha ngaha kubera yuko gukira kwa mbere ni ukubanza gatoya kwirengagiza ibyo ushaka wants ndetse ukita cyane kuri needs amafaranga asigaye kuri needs cyangwa se ku byo ukeneye ukayabika akaba ari yabo umushahara wawe wa mbere ukayabika nyine akabibwizigame icya gatandatu ntabwo ugira ingengabihe y'igihe runaka ukwezi cyangwa se icyumweru cyangwa se umunsi ubuzima bwawe kenshi butekereza mu gitondo ubyutse cyangwa se ukagendera ku ngengabihe z'abandi ukavuga ati kubera ko ari ku wa mbere ubwo nta kabuza mu munsi w'akazi kubera ko ari muri weekend nta kabuza mu munsi wo kuruhuka iyo si ingengabihe yawe ni ingengabihe rusange abandi bashyizeho ukwiye kugira ingengabihe yawe yo kwita plan ku cyumweru ukwezi cyangwa se umwaka kuko ugenda wivana mu gikundi rusange ugatangira kubaho ubuzima wagizemo uruhare mu gupanga ni ingenzi cyane kuko bigufasha gutanga ibintu byawe no gutekereza uko ejo hawe hazaza hazaba hameze ni ukwiye kubaho ugenda ku ngengabihe zakozwe n'abandi iyo udakora ibi ngibi aho gukora ibyihutirwa ukeneye utangira gukora ibyo ubonye byose icya karindwi urashaka kuba umukire hakiri kare kandi byihuse ese kubera ko ushaka gukora byihuse kuba umukire byihuse n'ibindi bintu byiza ni byiza cyane si inyungu gusa gukira ushaka ariko kuba ushaka gukira vuba vuba bituma haba ibintu bibiri by'ingenzi icya mbere ni uko ukora amakosa menshi ashobora kukuganisha mu rwego aho kugira ngo wisange uri umukire ikosa rya kabiri ni uko bikunyuza mu nzira z'isomo bigatuma utagira aho washaka kujya kandi ubaye kajarike ushaka kuba bwa vuba vuba bihagama benshi abantu benshi bagize ibiba bikubura kunyura muri izi nzira ariko ntibikwiye kukubuza gukora vuba vuba cyangwa se gukora bwange birindira kubera ko yihuse n'ubundi yabyaye igihe umwe unyura mu nzira zemewe n'amategeko bisa n'umwanya ntabuza ahantu amafaranga yawe ajya ubona kunyura mu ntoki bigatuma yabuze biracangacangana cyane ibi ngibi ndetse biba ku bantu benshi kuko ejo warahembwe cyangwa se warakoze biri ukabona amafaranga ariko hakiri icyumweru kimwe ugatangira kuguza tike kugeza ku kazi cyangwa se ukibaza aho amafaranga yawe yagiye cyangwa ibibazo wari ufite bitarakemutse kubera yuko amafaranga yawe nubwo uzi ko ntayariye rwose ugatangira ko yibaza ko ntayariye n'undi wayariye byagenze bityo ariko hari icyo utagenzuye neza kugenzura no guha agaciro utuntu duto duto cyane ubutumwa wambara ku maboko amasaro n'imitako yifuza kugira ngo ube mwiza ibirungo by'amavuta y'ubwiza gusangira na benshi kandi mufitanye gahunda b'abashuti yawe kwishyura fagitire kwishyura umuriro n'amazi kwishyura isuku n'umutekano kugira kuri telefone igihe runaka kugura interinete guhitamo iyihuta kurusha izindi kurimbisha iwawe no gutuma abashyitsi batubona neza gutanga turatwita mu kabari guhindura isabune n'amavuta wakoreshaga kera ko ibya mbere byagutera ibiheri kugira ubuntu kenshi ugafasha abantu kandi babaye bari mu muhanda n'ibintu byinshi cyane umuntu yabyita ko ari byiza ariko uko byagenda kose ibi byose mvuze n'ibindi ntarondoye ngaho ahaga amafaranga yawe bene ibi bintu bito bito cyane mu buzima bwawe ubundi nibyo bimara amafaranga kubera ko kubigenzura kwabyo biragoye ntabwo ufite agatunzi mu nzu wimenye neza urugo rwawe cyangwa se umufuka wawe ntabwo kibamo nta nubwo ufite isaha rukawuzi yanditswe mu bitabo na Alexis Kagame umufuka wawe ni ahasanzwe ni nk'ah'abandi nta n'umujura muhura mu nzira kugira ngo asibe ahubwo icyabaye ni cya kindi utatekerejeho neza cyane ni uko hari utuntu duto duto dutwara amafaranga wakwita mato cyane mato ukananga n'urwara ariko ntabwo turiya tuntu ujye utwandika mu bintu by'ibanze ukeneye icya cyenda ubwawe ntabwo ujya wishoramo imari ngo ugire ubushobozi buhagije kwishyuramo imari cyangwa se kugira ngo ubushobozi burenze ubwo ari bwo busanzwe bishobora kuba bitumvikana neza kwishyuramo imari cyangwa ubushobozi ni ukwiga icyo utaruzi byagufasha kwagura imikorere hari amahugurwa n'ubumenyi ukeneye kugira ngo ibyo wari usanzwe uzi byiyongere kandi wige ibintu bishyashya muri ibyo ngibyo wari ukeneye gushyiramo na google ubu ngubu usigaye ari abana barimo na benshi niba utaramenya akamaro ko kwihugura no kwishoramo imari kugira ngo ibi cyaremwe bishya ugire ubumenyi n'ubuhanga burusha ubwo wari usanzwe ufite turacyafite ikibazo gikomeye cyane kandi bizakugora ukeneye kubanza kumenya yuko wowe ushaka gukira mbere yo gukira ukwiye kubanza kugira ubushobozi bwo gukira ubushobozi bwo gushaka ubukire ni ukwihugura ni ukwiga yewe no kwiyubaka mu buryo bw'umubiri kurya ibintu bifite
bituma agira amarangamutima bituma meza bishingiye ku nshuti zikuryanira ibyanditse gusoma n'ibindi hari ukurya ibintu bishobora gutuma ugira ubwenge buruta ubwo wari ufite nabyo biri mu bitakwiga no kwihugura ibindi wabikura kuri Google ugafata umwanya wawe no kurya ibintu bituma umubiri wagira imbaraga z'uburyo bwose buvuye mu biribwa ibyo twakwita kwishoramo imari no kwiyubakamo ubushobozi kwishoramo imari nta bushobozi ukwiye kuba umuntu uhora wivugurura kandi ufite ubushobozi ubwo aribwo bwose icyacumi rero iyo ubonye amafaranga ntabwo ujya ugura imiti itimukanwa ibi nabyo niba utarabikora gukira bizakugora cyane kubera yuko abakungu bashora imari mu bintu asset ni ukuvuga imitungo itimukanwa ubutaka amazu n'ibindi byenda gusa nabyo ubungubu izindi asset zikomeye zitari izo ngizo ni ibijyanye n'isoko ry'imari n'imigabane amafaranga yawe n'uburyo uyabona ukaba hari amafaranga ujya ubona ayo ariyo yose adashoboye kugura ubutaka ntagura inzu ushora mu isoko ry'imari n'imigabane kuko usanga imigabane ari ikintu kigura amafaranga make ariko mu rwanda nzi ibigo bikomeye cyane bikomeye by'ubukire bitangaje kugira ngo za Bralirwa za MTN n'ibindi aho usanga umugabane w'ibyo bigo ushobora kugurwa amafaranga yenda kungana n'ayagura umugati amafaranga make wabona yashora muri asset cyangwa se mu mari n'imigabane inzira yo gutera imigabane ntabwo ari ibintu byoroshye birakomeye ariko bisaba kwitwararika cyane bisaba gushyira inyuma ingeso runaka n'imyitwarire runaka iguhuza n'abandi bantu benshi kubera ko abantu baba benshi kurushaho niko bagira imyitwarire isa n'aho ibahugisha amafaranga rimwe mu myitwarire yawe ntabwo ushobora gukira mu gihe utarahindura byinshi muri leta tumaze kuvuga ahangaha tukwifurije gukira kandi imana ibikomeze ibafashemo mugire ubuzima bwiza.